Kigali wumva iki? Numva Kigali yacu, ishema ryawe, Kigali itose isuku, umutekano. Iyi Kigali mvugo idasanzwe igizwe n'ibikorwa remezo bitandukanye. Amahoro n'umutekano ni inkingi y'iterambere. Mu isuku duhora ku isonga. Mbese iyi Kigali irakeye kandi iratekanye. Nawe se? Hey, dufite inzu yaka nijoro di. Numvishe bayita Convention, kandi ngo nayo iri ku isonga mu biranga u Rwanda nk'igihugu cyasogongeye iterambere. Uri ishema ry'igihugu cyanjye, murwa mwiza ubereye u Rwanda. Inama nziza uvoma ku isoko nziza tubikesha Nyakubahwa Paul Kagame n'umufasha we mwiza Jeannette Kagame. Genda Kigali ubereye u Rwanda. Niyo mpamvu rero nasabaga Uwimpuhwe Sulfate kugira ngo rero nawe yerekeze hano kuri stage, aza atwereke ibyo yaduteguriye. Ubushize yabaye wa kabiri, ariko uyu munsi aravuga ati: "Ngombe mu wa mbere." Wanjye nise Kigali ikeye kandi itekanye. Natembereye Kigali yose, nitegereza ibyiza biyitatse ndetse n'uwo mutekano uhaganje. Iyi nanga ikomeza kunganza, maze ngana inganzo ngarukana intero: Kigali ikeye kandi itekanye. Iyo wumva Kigali wumva iki? Numva Kigali yacu, ishema ryawe, Kigali itose isuku, umutekano. Uwese uyu mujyi ntiyibeshye ati: "Kigali ni umurwa mukuru." Koko Kigali yari bikwiye kuba umurwa mukuru w'u rwa Gasabo ndetse n'isangano ry'ibikorwa remezo. Iyo witegereje iyi Kigali yacu, ubona igizwe n'ibidasanzwe, bikayitera kuba umujyi udasanzwe, umujyi wizihiye buri wese ndetse uteye ishema urwatubyaye. Iyi Kigali mvugo idasanzwe igizwe n'ibikorwa remezo bitandukanye. Amahoro n'umutekano ni inkingi y'iterambere. Mu isuku duhora ku isonga. Mbese iyi Kigali irakeye kandi iratekanye. Nawe se? Imihanda myiza uyisanga i Kigali, amazu meza yubatse neza, ndavuga ayo magorofa ageretse izitabarika, amashuri, amavuriro, sinakubwira. Ibi byose bituma Kigali bidasanzwe. Dukomereze kuri ayo mazu y'igiciro, ayo wumva ngo yahuruje amahanga, harimo Convention Center, BK Arena n'Amahoro Stadium, ndetse n'ayo mahoteli abarizwa i Kigali acumbikira ba mukerarugendo. Iyi Kigali yahogoje amahanga. Mu iterambere duhora ku isonga. Nta muturage ugiteze amaboko, buri wese arajwe ishinga no kwigira. Kwihangira umurimo unoze kandi vuba ni intego ya buri wese. Kigali ni umujyi uhorana isuku, kuyiberamo ntako bisa kuko icyo ukeneye ukibona hafi. Kwiteza imbere birashoboka cyane cyane ko umutekano ari wose. Ndabona Kigali yacu ikeye itekanye, ndumva impumuro idahumanye, ndabona iterambere ari ryose, ndabona abayo batemba itoto, ndumva isuku impumurira, ndabona amahoro yarasagambye. Iyi Kigali yacu iyi mureba, aho yavuye ni kure cyane. Kandi dutuye mu manegeka, bamwe barubatse mu bishanga, n'abandi begereye za ruhurura. Ariko ubu turashimira abayobozi bacu, umuyobozi wa Leta y'ubumwe bwacu ndetse n'abandi bose babifite mu nshingano badukuye mu manegeka, none ubu turatuye, turatuje kandi turatekanye. Twese intera dufatanyije duharanire kugira Kigali ikeye itekanye, twirinde ibyuka bihumanya ikirere, dufata neza ibidukikije by'urwatubyaye ndetse dufata neza ibishanga. Intero yacu ikaba imwe, tuti: "Turi indatirwa abahizi z'umujyi wa Kigali." Twese tuti: "Isuku, umutekano, umurimo unoze kandi vuba." Gutaramana namwe ntako bisa, ibyishimo ubu byandenze, ndetse namwe murabibona ku munwa. Ariko sinzi icyo mpfa n'amasaha, dore ni kwiruka amasigamana. Reka nsezere nsubike inganzo, nimunkumbura muzantumire ubutaha. Yari umwana wavukiye i Kigali, akarererwa mu mujyi wa Kigali, n'ubu akaba yibera i Kigali, ubagezaho ibyiza bya Kigali, Uwimpuhwe Zulfat. Murakoze. Arakoze cyane Zulfati, arakoze cyane. Keza Esther nawe rero yakwikiza hano kuri stage kugira ngo akore mu nganzo. Umuvugo Kigali yacu. Reka nsubire mu nganzo mbabwire uko niyumva mu ngingo no mu mvugo n'ingendo, maze mvuge Kigali yacu. Reka mvuge Kigali yacu itatse ubwuzu n'isheja, isuku ku mihanda n'ahandi sinakubwira, umutekano uruzuye ubu turarinzwe, ntawe ugenda yikanga ikibi kuko umutekano turafite. Kigali yacu, iterambere ryabaze Kigali, amatara ku mihanda sinavuga, ntawe ukimenya ko bwije cyangwa se bukeye, kuko urumuri rwo ku manywa ntaho rutandukaniye n'urw'ijoro. Aha Kigali yacu itatse amazu meza afite amakaro n'amarangi, ubu ntawe ukirara mu ikarasha rya nyakatsi kuko twasogongeye iterambere ryo kuba heza. Hey, dufite inzu ya kane ijoro di, numvishe bayita Convention, kandi ngo nayo iri ku isonga mu biranga u Rwanda nk'igihugu cyasogongeye iterambere. Aha sinagenda sinareka kuvuga inzu ihuza imikino itandukanye nka Stade Amahoro yahuje amakipe atandukanye mu mikino, harimo n'Amavubi ndetse na Rayon Sport. Sinareka kuvuga inzu itanga ibyishimo kuri bose ariyo Arena, iyo yagiye ivuga hirya no hino mu gususurutsa abantu ndetse no kuzamura impano z'abato. Rubyiruko rero nitwe mbaraga z'igihugu, mureke dushyire hamwe twubake Kigali yacu irenze aha ndetse tudasize igihugu cyacu muri rusange. Kandi mumenye ko abishyize hamwe Imana ibasanga, ndetse ngo ababiri bashyize hamwe baruta umunani urasana. Nuko muze dukorere Kigali yacu ndetse n'u Rwanda rwacu rudasanzwe ariko kuragiza, nuko tugere ku iterambere rirambye. Yari umusizi udasiganwa, yari imfura mu babyawe, akaba umwari w'u Rwanda, ari we Akarabo Keza Esther. Nitegereje imisozi, nitegereje imirambi, ndebye n'ibisiza, nsanga isoko y'ibyiza uyikesha Kigali. Ese mbabwire Kigali nziza ntimuyireba? Igereranya n'umugozi w'inyabutatu udacibwa na buri wese, ubudahangarwa mu mico no mu myifatire, ni umurunga wuje urukundo utavuga uko wishakiye. Ndavuga Nyarugenge yuje ubugenge, Kicukiro gicumbi cy'abeza, Gasabo gasigasira umusingi w'iterambere, Kigali yacu dukunda, njye mbona uruta amahanga barata. Umutekano ni wose, isuku n'isukura biraganje, injijuke zimuye ubujiji, ni igicumbi gicumbikira abakerarugendo, rwiyemezamirimo ntiyicuze gucumbika, Kigali yacu dukunda. Dorera amagorofa yuzuye umurwa, dorera ibiti bitatse wagira ngo ni inzozi, dorera ibibuga by'imyidagaduro, dorera ibibuga by'indege, inganda, imihanda inyerera izira imikuku, ninde wahangara ubwiza bwawe? Uri ishema ry'igihugu cyanjye, murwa mwiza ubereye u Rwanda. Inama nziza uvoma ku isoko nziza, tubikesha Nyakubahwa Paul Kagame n'umufasha we mwiza Jeannette Kagame. Genda Kigali ubereye u Rwanda. Gicumbi gicumbagira ituze, ubutwari bwawe n'ubusabane bwawe, urujya n'uruza mu mitima yacu, uri indakemwa mu mico no mu myifatire, aho ubutwari butagira iherezo. Ubwiza n'ubukaka mu ndebana, inseko nziza nigirira, ubwenge n'ubuhanga bindanga, amahoro meza atatse u Rwanda, tubikesha Kigali yacu namwe mukunda. Kigali ikeye urwibutso rw'ibyiza, iterambere ryawe ririvugira, Kigali yacu urwungamo rw'imisozi, singusize nzagusubira, kuko ibyiza byawe ari indahangarwa. Uri indirimbo itaririmbana amajwi ariko kumvikana mu mitima yacu, uri ejo hazaza dufite mu biganza, Kigali nziza, Kigali yacu, Kigali ikeye. Murakoze. Nsanzwe mfite n'impano yo kuririmba. Ndagira ngo mbasabe akanya gatoya mbe nabaririmbira indirimbo yitwa "Power of Love". I must be crazy now. Maybe I dream too much. I don't wanna think of you. I want to feel your touch. To whisper in your ear. Wonder all this time. Oh, only you would hear. If only you were mine. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should have made a move when you look in my eyes. 'Cause by now I know that you feel the world around you. Yes, arakoze cyane, arakoze cyane kabisa, arakoze cyane, nubwo bwose aba ashyizemo akantu ko kuvuga ukuntu, ariko nta kibazo. Tuvane mu Rwanda tumuzinigana yo dunia Tombale mu Rwanda kimurigana miso ya mama Ezele mapena yuko kumina pasi na zate Nyakuyenye kinyaga kuzwe tuzungana Kinshasa Nairobi Mombasa. Yakuru yufumi wati wapi Nairobi Mombasa Yakuru yufumi wati wapi Nairobi Mombasa Yakuru yufumi wati wapi. Yego, murakoze cyane, murakoze cyane.